Icyo cyatumye mva mu bukumi nta kibazo mfite. Najyaga mu materaniro buri gihe, bakatwigisha ibijyanye n'urubyiruko, bakaduha ibitabo by'urubyiruko tugasoma kugira ngo tuzamenye uko twifata. Bababwiraga nk'ibiki? Batubwiraga ukuntu umuntu yakwirinda ibishuko biri hanze aha ngaha muri iki gihe. Batubwira ngo tujye kwirinda ibishuko, baduha agatabo k'urubyiruko kari karimo ibibazo urubyiruko rwibaza muri iki gihe, tukabisoma tukabona n'ibisubizo byabyo. Ubwo rero ibyo byose byaramfashije, no kujya gusenga, no kujya mu materaniro, ibyo byose byatumaga nkurikira nyine muri sosiyete. Ibyo ngibyo ntibyabura, ahantu twakoreraga ntibyaburaga. Ibiki? Ibyo by'abasore nyine kuba bagenda bagukoraho, ariko nyine warabihanizaga ukababwira ati: "Hoya, ntabwo ibyo ngibyo ari byiza, ntabwo bijyanye."